Imana ikwegurire ahubwo impereho iguhereho Imana ikwegurire ihema ku buzima bwa pela sira tarango shandora kire wini ngolazi Imana yegura ihema ku buzima bwawe kandi Imana isibe n'ibyuho Imana ikore ibibanza ku buzima bwawe kuko ndagira ngo ubwire ngo Imana yegura ihema ku buzima bw'abantu ariko iryegure yice n'ibyuho ariko nawe weguke hari ukuntu Imana yegura ihema nawe ugomeza ukegama Imana yeguye ihema nawe wegukana naryo kuko ibwiye ivuze ngo iki iravuze ngo kandi nzegura ihema ku bwoko bwa Isiraheli kuri Dawidi kugira ngo abantu baboneka ari ngiye wite kugize gute ubikoze bifashe kuvuga iki kandi ngo iyi Imana yeguye ihema po icyambere mu rugo Imana izana stock iyi Imana yeguye ihema ku buzima bw'umuntu mu kazi uhita ubona akazi iyi Imana yeguye ihema Imana iguha imyambaro iyi Imana yeguye ihema iguhuza n'abantu b'umumaro ko waburi ukaruka yuduteza amatwi waburi kubona byarangiye bitewe n'umuyaga urimo ukaburi kubona wahombye bitewe n'ibyo urimo ukabubona byanze bitewe n'imyaka umaze utarashaka ukabubona ari umuyaga ariko uyu munsi Imana yegura ihema ku buzima bwawe ari umuyaga uri guhuha mu ngo zawe uri guhuha birashoboka cyane reka ko umuntu yaba afite urugo akabona rwubakiye ku manegere ukabona umuyaga uhuha ari mwinshi ukabona ari ibibazo byinshi ukabona ari intambara ariko Imana pena sira tarango shandora kire wini ngolazi yegure ihema yawe ku buzima bwawe tubwiye ngo kandi nzica nicyo bita ibyuho mu yandi magambo urareba ibyuho ni nk'imyenge kwa kundi inzu ibirimo imyenge cyangwa se kwa kundi bidori bayi byarapfumutse ukavoma ibintu bikameneka iravuze ngo nzica n'ibyuho bivuze ngo Imana izegura ihema ndetse n'ahandi hagiye hacika mu gihe ryagwaga Imana igire gute ihasane Imana yegura ihema ku buzima bwa buri muntu wese kandi Imana icinzira aho zigiye gute zitare ziri kandi Imana ireme igifatika ku buzima bw'umuntu wese udukurikiye kubera ko Imana sida tarango shandora kire wini ngorazi abantu bamaze igihe kirekire barimo barababazwa n'ubuzima uburwayi bari ku gisasiro cy'uburwayi abantu bari uretse no kuba ku gisasiro cy'uburwayi abantu bari mu bundi buzima yabagucukurira Imana nayize iyo ibintu abantu bakora hari ibintu abantu bakora ku buzima bw'umuntu ababo bakavuga ati noneho twebwe turifuza ko ubuzima bwe butazagira bugira ikintu bugeraho bakagira umwaku ejo bundi ndimo ndagarira n'umuntu aravuga ngo bafashe ku mwaku hari abantu bafata ku mwaku bagafata ku mwaku bita ngo ni umwaku w'umutarano umwaku w'umutarano rero bafashe ku mwaku ubwo ibyo bari bagambiriye batabigezeho ariko ntacyuze kuza kumuha nimero twongere tuze kuza gusenga ariko turaza no kuza kuzishyiraho mu kiganiro reka mbasuhuze cyane kandi mbifurize ibihe byiza ni kenshi tuboneka tuganira byinshi bigiye bitandukanye dutangiye duseka ni byiza cyane ariko iby'agaciro gakomeye kuko abapfuye ntibakibasha guseka abapfuye ntibakibasha kuririmba abapfuye ntibakibasha gusenga abapfuye ntibakibasha kuganira ibiganiro nk'ibi ngibi byiza tuvuga ubuzima bw'umwuka uko umuntu akwiye kuba mu buzima bw'umwuka ndetse no kwizera gukomeye cyane ndetse na Profete Kanyamahanga ni nk'umuhanuzi muhamagare agusenye ntacyo bitwaye maze tubane turakwakiriye murakoze cyane Kanyamahanga umeze neza nawe ndashima Imana ariko wari umaze iminsi utaboneka iminsi ndi mu bihe bitoroshye birimo n'ibihe byo gusenga turimo turasenga cyane kugira ngo Imana yongere itwuzuze imbaraga yego yongere kwegura ihema ryayo itwuzuze imbaraga mu bihe nk'ibi ngibi yewe ariko ibyo bintu uvuze biranakenewe rero nabonye abantu benshi cyane barapfuye mu mwuka ntabwo bakivuga ngo mwami iyo urebye buriya iyo umuntu ahora akoresha amazi ayo mazi arimo arakoresha ntavoma ndarashira yego niyo mu icupa umuntu arimo arakoresha amavuta biba ngombwa ko amavuta ujya kugura andi rero no mu gihe cyo gusenga Bibiliya iravanga abantu basenga ubudasiba impamvu Bibiliya ivanga abantu basenga ubudasiba nuko izi ko umuntu adasenze yagera igihe akanamuka kuko dukomezwa no gusenga niyo mpamvu ujya wumva abahanga bavuga ngo ubuzima bwinshi bw'ifi bwubakiye mu mazi iyo ivuye mu mazi ibura ubuzima rero n'umukristo cyangwa se umuntu wamaze kumenya iby'iyi nzira ubuzima bwe bwubakiye mu gusenga niyo mpamvu nari ndi mu bihe byo gusenga umukristo nawe yaramutse asinziriye gato Satani aramwiba ibyo bibiri bivuga cyane iravuga ngo nuko ngahera mu gitondo arimo aragurutsa inkongoro wo bita Abrahamu ngo mu kirengarenga cy'izuba arasinzira
ngo ubundi inkongoro zigwa ku mirambo. uvuze akantu gakomeye cyane, wa mugani nibutse ko n'ifi ubwayo yasinziriye ishiduke mu ncondoro. Koko Mana y'isi nizo. Bisaba kugira ngo umuntu asenge, kubera ko Polo iyi si turiho yuzuyeho, kwanza biri bivuga neza, iravuga ngo wasi wugwishije ishano kuko umanukiwe n'umwanzi Sekibi. Iyi si turiho ni mu ishyamba rikorerwamo n'umubi, tumeze nk'abana b'umwami bari mu ishyamba, kandi iryo shyamba rikaba ririmo icyo bita inyeshyamba. Bivuze ngo ntabwo ukwiye kuryama ngo usinzire, ni uguhora uryamiye icyo bita amajanja. Niyo mpamvu abantu bakwiye gusenga budasiba. Na Yesu naye ngo aravuga ngo nuko muhore musenga kugira ngo mutajya mu moyo, kugira ngo mutagwa mu moyo. Yari ari kubibona ko agiye kuza ibihe bikomeye, agiye kuza ibiruhishe kandi bigoye benshi cyane. Niko kuri. Naratumwe ngo nzakubaze ngo wabagahe. Ubusanzwe nari mpari, ariko ntabwo nari ndi kubasha kuza imbere ya kamera, kubera ko nari ndimo ndakubwira ko igihe kiba kigeze kugira ngo umuntu yongere ajye kugwiza imbaraga, kubera ko na Yesu urabizi ko hari igihe kigera akajya gusenga amasengesho y'iminsi 40 n'amajoro 40. Rero ariko harimo no kumvira umwuka, abarimo kumvira mwuka, kuko dukwiye gusenga rega. Rero niyo mpamvu iyo igihe kigeze umuntu anyuzamo akongera akajya kugwiza imbaraga. Harimo kumvira umwuka, byanga bikunze umuntu agomba kujya gushaka amavuta. Nibyo navuze kandi Imana ikubwiye ngo uretse kugaragara ugomba kubikora. Hari igihe kigera nyine ibyo byose biba bikubiyemo, umuntu bikaba ngombwa ko we ubwe ndetse n'Imana. Ariko abantu banabirebe, wabaye mwiza muri no minsi n'ubwiza bw'Imana, warabyibushye, wambaye agasa keza, urakeye. Umuririmbyi ejo bundi yaravuze ngo ni Yesu wabikoze, ni Yesu wabikoze, n'aka gasura mutubona ni ukubera we. Ukutamera ubwanwa bwaraje, ubwanwa se ufite agasatsi keza, mbese urakeye. Imana y'amahoro ishimwe. Ahubwo reka ndabure b'abakobwa, za nkumi zabuze abasheri, nawe kandi ndabizi ko ukeneye umukunzi, kuracyari ingaragu. Ari umuririmbyi ejo bundi urimo uravuga, aravanga Imana ibirimo, Imana ibirimo byose, Imana ibirimo byose, Imana ibirimo. Ariko n'umuranga arakenewe, kandi byanga bikunze nzabona igihembo. Uko byagenda kose Imana y'ubwayo, umwanditsi yaravuze ngo iracyafite inzira zirenze 1000, kandi muri izo nzira Imana izanyuramo ije kugira ibintu ikora, ngo nta n'igisiga cyari cyabasha kunyuramo. Bivuze ngo Imana iracyafite umugambi muremure ku buzima bwanjye, iracyafite umugambi muremure ku buzima bwo udukurikiye ndetse n'undi. Nawuze ntekereza ko twaza kuganira ibintu byinshi kandi bikomeye, kuko abantu benshi baragowe, ariko mbere ko dukomeza banza usenge. Imana y'amahoro, Imana y'urukundo, Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo, Imana yadutanaze iduhanga, kandi Imana yaturemeye imirimo myiza muri Kristo, izina ryawe pela sira talango shandola kire wini ngola. Imana y'amahoro, Imana itagikiranirwa, Imana itameze nk'abantu, Imana itameze nk'aba data wacu, Imana itameze nk'aba data, Imana itameze nk'imiryango, Imana ishoboye byose kandi yihagije. Turongeye turagushimiye kubw'umwanya mwiza uduhaye, turakwinginze ngo umwanya nk'uyu nguyu uzubane natwe, ntaba ari twebwe ahubwo aba ari wowe. Izina ryawe rihabwe icyubahiro, ganza kandi utegeke ibyo ushaka ndetse n'ibyo ushima bikomeze gukoreka hamwe n'abizera bose, bisabye mu izina rya Data, iry'Umwana n'iry'Umwuka wera, amen. Imana iguhe umugisha kandi ikugirire neza, tuwusangire ndetse n'abadukurikiye nabo bagabane bahabwe umugisha n'Imana. Muri bino bihe wari urimo usengamo mu gihe kingana n'amezi agera nko muri 3 arengaho urimo gusenga, mbwira ni ibiki bidasanzwe wabonye? Nabonye ibintu byinshi mu buzima busanzwe. Nabonye abantu benshi baragowe, kandi abantu benshi bararushye. Niyo mpamvu uyu munsi nifuje kugira ngo ndi hano uruhande rwa kamera, anze kuza kuganira n'abantu ku ijambo ry'Imana. Reka ariko tubanze dusome Bibiliya kugira ngo iduhe umurongo tuza kuza kugenderamo. Dusome igitabo cy'umuhanuzi Amosi, ibice byaho ni 9, umurongo waho ni wa 11 tugeze 12. Haravuze ngo uwo munsi nzegura ihema rya Dawidi ryaguye, nice ibyuho byaryo, kandi nzasana ahasenyutse haryo, nzaryubaka rimere nk'uko ryahoze kera,
kugira ngo bazagure abo muri Adomu basigaye nabo mu mahanga yose yateranirwa n'izina ryanjye, yitirirwa izina ryanjye, niko Uwiteka ubikora avuze. Niba twakira ijambo ry'Imana, ndashaka kugira ngo uyu munsi Paul tuze kuza kuganira n'abantu badukurikiye, ndetse tuganire nawe, tuganire kuko ndumva ngiye mfite ibihe byiza, mfite ibihe byiza. Ndashaka kugira ngo tuze kuganira ijambo rivuga ngo Imana yegura ihema ry'abantu ryaguye. Imana yegura ihema ku buzima bw'abantu, Imana yegura ihema ku buzima bwayo Paul, Imana yegura ihema ku muntu udukurikiye, Imana yegura ihema ku buri muntu wese. Ihema rye ryaguye, Imana iryegure. Amen. Biri tubwiye ngo kiratubwiye ngo nuko ngo nzegura ihema ryaguye ku buzima bwa buri muntu, cyangwa se nzegura ihema rya Dawidi, ariko uvanemo Dawidi uyu munsi ukiremo wowe. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ihema rishobora kugwa mu buryo bubiri, mu buryo bubiri busanzwe. Hari ihema rijya rigwa mu bijyanye n'ubuzima bwa buri munsi, hari ihema rijya rigwa mu buryo bw'umwuka. Ariko wowe uduteze amatwi cyangwa se n'udukurikiranye, uyu munsi Imana yegura ihema ku buzima bwawe ryaguye. Yegura ihema, Imana yegura ihema. Amen. Kubera ko Paul, abantu muri iyi minsi cyangwa se abantu mu gihe cyashize ndetse n'igihe turimo, abantu ihema ryabo ryaraguye. Birashoboka cyane ko waba wowe udukurikiye ihema ry'imikorere ku buzima bwawe ryaba ryaraguye. Birashoboka kumara Paul igihe kirekire uri mu buzima bumeze nk'aho bufungiranye ahantu, nta kazi, n'iyo ni ihema ryawe ryaguye. Kumara igihe urimo ubayeho mu buzima butunzwe n'Imana, ibyo ngibyo naryo ni iki? Ni ihema. Birashoboka cyane ko umuntu yaba amaze igihe kirekire akora ntibigende, ibyo naryo ni ihema. Ariko Imana yegura ihema ku buzima bwa buri muntu wese, kubera ko abantu ihema ryaraguye. Abantu ihema ryaraguye. Ariko unyibukije akantu, hari umuntu uretse kumyambya ati ndacuza nk'ibigende, ariko abandi bo banza bakorera ku miti. Uyu munsi nzanye ubuhanuzi buvanga Imana yegura ihema ryaguye ku buzima bwa buri muntu, kubera ko ihema ku bantu ryaraguye. Be kwiringira imiti yo mu abantu nibiringire ibindi bintu, kubera ko Imana iravuze ngo kugira ngo sohoze cyangwa kugira ngo bigaragare ko inge wabivuze, nzegura ihema ryaguye ku buzima bwawe. Ndakunze uyu mugabo bita Dawidi, Bibiliya ivuga cyane, iravuga ngo nuko ngo bene se na bene nyina, umuhanuzi bita Samweli, Imana iramubwira ngo nyarutsa ugende ujye kureba umwana kwa Yesayi, ubundi umwimikisha amavuta. Ngaranyaruka agezeyo ngo bamuzanira abahungu b'abanyembaraga. Ariko uyu munsi inshuti yanjye wo duteze amatwi, Imana yegure ihema ku buzima bwawe. Yegura ihema. Imana yegura ihema. Ngo amaze kuhagera Paul, ikintu cyanangaje ngo nuko ngo bazana uwa mbere, ngo bamuzanye, ngo Samweli ngamubonye ngaravuga ngo uyu nguyu niwe ngiye kwimika. Ngaravuga ati uyu nguyu niwe ngomba gusuka aya mavuta. Birashoboka cyane ko nawe abantu baba bakurebera muri iyo shusho, bakakureba bakakubonamo ko bidashoboka kandi ibyo bintu bitagukwiriye. Ariko uyu munsi Imana yegura ihema ku buzima bwawe. Ngo azamuye ngo agiye kumusukaho amavuta, Imana iramubwira ngo sigaho Samweli we, njyewe ntabwo ndeba uko abantu bareba, njyewe ndeba nk'Imana, ntabwo uwo nguwo namushimye. Bibiliya yabivuzeho neza, iravuga ngo nuko ngo bamuzanira undi, ngo nawe ngo agiye ngo kumwimika, ngo Imana iramubwira ati have, ntabwo njyewe ndeba nk'uko abantu bareba. Oya, njyewe ndeba nk'abantu, ntabwo ndeba nk'abantu, ahubwo ndeba nk'Imana. N'uwo nguwo nagize gute namugaye. Yego. Imana uyu munsi yegure ihema kuri buri muntu wese. Ejo bundi nari ndimo ndasoma Bibiliya, nsoma kuzira nkuru za Yesu agendana n'abigishwa be mu bwato. Ngo bageze mu nyanja mo hagati, ngo umuraba ngo uratera mu nyanja, uba mwinshi. Byashoboka ko uyu munsi nawe waba umaze igihe kirekire uri ahantu hameze nko mu muyaga cyangwa se mu muraba, icyo ufasheho cyose kikagenda, icyo ukoze kikanga. Ariko uyu munsi nkuzari ubuhanuzi buvuga ngo Imana yegure ihema ryawe ryaguye. Ngo umuyaga umaye mwinshi muri ubwo bwato, bo ubwabo babona ko bagiye gupfa. Nawe birashoboka ko waba uri ukaruka uduteze amatwi, waba uri kubona byarangiye bitewe n'umuyaga urimo, ukaba uri kubona wahombye, bitewe n'ibyo urimo ukaba ubona byanze, bitewe n'imyaka umaze utarashaka ukaba ubona ari umuyaga. Ariko uyu munsi Imana yegura ihema ku buzima bwawe. Ari umuyaga uri guhuha mu ngo zawe, uri guhuha. Birashoboka cyane rero ko umuntu yaba afite urugo akabona rwubakiye ku manegeka, ukabona umuyaga uhuha ari mwinshi, ukabona ari ibibazo byinshi, ukabona ari intambara. Ariko Imana pena sira tarango shandora kire wini ngorazi yegure ihema yawe ku buzima bwawe ryaguye. Paul ngo barangije kumva ibyo bintu, ari ikintu nakuyemo.
ngo barangije baragenda bamukomaho arababwira ngo nimutuze mwe kugira ubwoba kubera ko nshoboye iki byose. Uyu munsi yongera abisubiyemo aravuga ngo nje kwegura ihema ku buzima bwawe, nje kweguriza ihema ku buzima bwa buri muntu wese. Imana yegure wowe udukurikiranye ihema ku buzima bwawe. Kandi buriya po hari ikintu namenye nasobanukiwe, wenda abantu badukurikiye bose ntabwo babisobanukiwe ariko abantu bamwe barabizi. Bibiliya itubwiye ngo kiratubwiye ngo kandi nzica n'icyo bita ibyuho. Ibyuho mu yandi magambo urareba ibyuho ni nk'imyenge, kwa kundi inzu ibirimo imyenge cyangwa se kwa kundi bidori iba ryarapfumutse ukavoma ibintu bikameneka. Iravuze ngo nzica n'ibyuho, bivuze ngo Imana izegura ihema ndetse n'ahandi hagiye hacika mu gihe ryagwaga. Imana igire gute ihasane. Imana yegura ihema ku buzima bwa buri muntu wese, kandi Imana ica inzira aho zigiye gute zitare ziri, kandi Imana ireme igifatika ku buzima bw'umuntu wese udukurikiye. Kubera ko Imana sina talango shandona kire wini ngorazi. Abantu bamaze igihe kirekire barimo barababazwa n'ubuzima, uburwayi, bari ku gisasiro cy'uburwayi. Abantu uretse no kuba ku gisasiro cy'uburwayi, abantu bari mu bundi buzima bubabaje kandi buhangayikishije umuntu. Ariko uyu munsi uzane ubuhanuzi buvanga Imana yegure. Hari umuntu wantumye arambwira nkubwire ngo umufashe gusenga Imana, ngo afite ikibazo gikomeye, ngo aratwita ariko arumva agiye guturika. So mu mama iyi ni wa mama kandi kuba agiye guturika abandi barabyara ariko umva afite ubwoba bw'uko ashobora gupfa. Urumva atari ikibazo gikomeye. Paul, ubu buzima tubamo bwa buri munsi, iyo urebye usanga abantu bakwiye kugira ubwoba, kubera ko nubwo bimeze bityo, nubwo Imana igitanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu, ariko Satani nawe ntabwo atuje. Satani ntabwo atuje, kandi ikindi gikurikiyeho ntabwo Satani asinziriye, aracyakora, kandi uko byagenda kose afite gahunda yo kugira ngo agire ibyo aburizamo. Rero bisaba iki? Bisaba kugira ngo umuntu asenge iyo yamaze kumenya ko Satani ari umurwanya ariko atari umunesha. Imana imuha imbaraga zibasha kumutambutsa muri ibyo bihe, akomere mu gihe cy'amakuba kandi akomere mu gihe harimo. Rero uwo mumama turaza kuza gusengana kubera ko yamaze kumenya ko icyavuye ku mavi. Urumva abarozi bajya bategera umuntu kunda, ugasanga kubyara bibaye ikibazo gikomeye, ugasanga umuntu baramuroze ngo ntabyare, yanatwita ugasanga kwibyara biragoye. Reka po bitangira ryari ugiye bitangira bavuga ngo ntazabyare. Ejo mu gitondo bakabona aratwite, bakavuga ati ibyo twakoze byapfuye ubusa. Ati rero nimba gutwita yaratwise, reka tumutegere kuki, reka tumutegere kunda, kuko wabona yamaze kugeramo. Bavuga ati tuzamugubanura inda yenda kugira gute, yenda kuyibyara. Noneho bakabona irakuze, igize amezi 3, igize 4, igize 5, bakavuga ati ko tubona twari twavuze ko izavamo, none ikaba itavuyemo, tubigenze dute? Rero reka tuzamutegere ku iseta. Bakagutegera ku iseta, ariko umuririmbyi yavuze ngo iki? Yaravuze ngo badutegera ku myumbati bagira ngo turi ifuku, ariko ko badutega tose tugenda tubigira gute, tubisimbuka. Abantu badutegera aho ngaho, badutegera ku byo kurya, bagira ngo bazadufata, ariko uko bimeze kose tugenda tugira gute, tubisimbuka. Kubera Imana tugenda tugira gute, tubisimbuka. Rero abantu ibyo bakora yararimbye Theo, uzagenda ubisimbuka, uzagenda ubabanaho, bazajya bagucukurira Imana nayizi iyo ibintu abantu bakora, hari ibintu abantu bakora ku buzima bw'umuntu, abo bakavuga ati noneho twebwe turifuza ko ubuzima bwe butazagira bugira ikintu bugeraho. Bakagira umwaku. Ejo bundi ndimo ndagarira n'umuntu aravuga ngo bafashe ku mwaku. Hari abantu bafata ku mwaku, bagafata ku mwaku bita ngo ni umwaku w'umutarano. Umwaku w'umutarano. Rero bafashe ku mwaku, ubwo ibyo bari bagambiriye batabigezeho. Ariko ntacyuze kuza kumuha nimero, twongere tuze kuza gusengana, ariko turaza no kuza kuzishyiraho mu kiganiro. Ariko narindi ku ijambo rivango Imana yegure ihema mu buzima bw'umuntu. Imana yegure ihema. Paul, ihema rishobora kugwa mu buzima busanzwe ryo mu mwuka, kandi abantu benshi ihema ryaraguye mu buryo bw'umwuka, ryarahirimye. Abantu bajyaga basenga mbere ntibagisenga, abantu bajyaga biriza ubusa ntibakiyiriza ubusa, abantu bajyaga basengera ibyo kurya ntibakibisengera, abantu bajyaga basengera umurimo w'Imana ntibakiwusengera. Ibyo nabyo ni ihema ryaguye, ni ihema ryaguye. Abantu bagiraga iyerekwa mu buzima busanzwe bwa buri munsi, abantu ntibakerekwa. Uzi ko kugira ngo uzabone umuntu wagize iyerekwa, wenda rebe umuntu ushonje amugirire neza, ari bakeya. Nusi iyo si ihema ryaguye ugira ngo ihema ryaraguye ku buzima bw'abantu.
ahubwo Imana yegura iki? Imana yegura ihema. Ihema ryaraguye, abantu bagiraga urukundo, abantu bakikora bakavuga ati noneho twebwe nk'abantu nka batanu reka twiteranye wenda tubaye gusura abarwayi. Yego. Ariko ibyo bintu ntibigikorwa. Iryo ni ihema ryaguye. Iryo ryaguye mu buryo bw'umwuka. Ariko hari abantu bagikorera Imana. Reka kuba hari abo nabonye ubwo dorutse kujya gusura mu bitaro bya Muhima ku bahazi, tugiye kuba tubona hari abantu baje mu gikorwa nk'icyacu cyo gufasha. Kandi tugiye gufasha icyo gihe. Imana ibaha umugisha. Tubona baje nabo bapakiye imodoka, nanjye ndi kumwe n'abandi bantu turi ikipe twagiye gufasha abantu. Tubona haje abantu baje gufasha abantu. Bafite amakarito y'amavuta yo kwisiga moviti, bafite amayisabune, bafite amata y'Inyange, bafite mbese ibintu bigiye bitandukanye za pampegisi z'abana, bafite ibintu byinshi bishobora kuba byafasha abana ndetse n'ababyeyi bari kubyara n'abana bari kubyara. Mu by'ukuri tubona ko hari abantu bagikorera Imana. Ariko reka dukebure n'abandi bavuze ngo nitugera i Burayi, nitugera muri Amerika, nitugera muri Canada tuzakorera Imana. Ariko bagezeyo bibagirwa Imana. Paul ukiri aho ngaho, kwa turi kujya muri vango Imana yegure ihema ryaguye ku buzima bw'abantu. Ntituvuze ko abantu beza badahari. Bibiliya bivuzeho iki? Iravuze ngo haracyari 7,000 bitapfukanimiye Bayali. Bivuze ngo nubwo abantu babi bakomeje kuba benshi, ariko n'abantu beza bariho, ariko abantu beza ni bakeya. Yego. Ni bakeya. Rero ntabwo turi buze kuza Imana yegura ihema, nuriya wari bagiye gukorera Imana. Icyo rero kintu nashaka kuvuga rero sasa. Ndagira ngo ubwire ngo Imana yegura ihema ku buzima bw'abantu, ariko n'iryegura iryegure yice n'ibyuho, ariko nawe weguke. Hari ukuntu Imana yegura ihema ni wowe ugomeza ukegama. Imana yo yeguye ihema nawe wegukana naryo. Kuko ibwiye ivuze ngo iki? Iravuze ngo kandi nzegura ihema ku bwoko bwa Isiraheli, kuri Dawidi, kugira ngo abantu baboneka ari ngiye Uwiteka ugize gute ubikoze. Bivushatse kuvuga iki? Kandi kuvuga ngo iyi Imana yeguye ihema Paul, icyambere mu rugo Imana izana stock. Iyi Imana yeguye ihema ku buzima bw'umuntu, mu kazi uhita ubona akazi. Iyi Imana yeguye ihema, Imana iguha imyambaro. Iyi Imana yeguye ihema iguhuza n'abantu b'umumaro. Kano kanya abantu bakeneye kugira ngo Imana yegure ihema ku buzima bwabo, ibahuze n'umugisha wabo, kandi ibahuze no gushaka kwabo. Ariko uzi kugendana diplome ukayibana mu myaka 10. Abantu bayimaranye igihe kirekire kubera ko ihema ryaraguye ku buzima bwabo. Bamaze gutora uhumbo. Ariko uyu munsi ararinzanye ijambo rivuga ngo Imana igure gute? Yegure ihema. Kandi Paul Imana ikwegurire ihema ra. Imana ikwegurire. Ahubwo impereho. Iguhereho. Imana ikwegurire ihema ku buzima bwa pela sira talango shandola kire wini ngola zi. Imana yegura ihema ku buzima bwawe, kandi Imana isibe n'ibyuho. Imana ikore ibibanza ku buzima bwawe, kuko Imana yo ubwayo izi ikibanza ku buzima bwa Paul, kandi izi n'igikurikiraho. Kandi ndagira ngo ntangarize n'undi uduteza amatwi udukurikiranye. Uyu munsi Imana acyumva buno buhanuzi. Paul hari ukuntu nibo ndasobanukirwa. Iyi Imana ivuganye n'umuntu, umuntu arabyumva. Kandi ngiye ubwo ndanafashijwe ubwo birarangiye, kandi nanjye numva Imana iryeguye. Ariko umunsi waje urimo neza. Uri kubyumva? Nanjye ndumva Imana iryeguye. Umuntu duteza amatwi, uyu munsi Imana nayo yegura ihema, ariko acyumva ubu buhanuzi. Paul, iyi Imana ivuze ngira kugaburiye, ntabwo ujya mu rugo, uramara ugahita ujya mu isoko, aho bibera, kuri teri. Iyo ivuze ngo itanze akazi, uhita umanukana impapuro ukajya kudepoza. Ntabwo ukomeza kuryama. Imana yegura ihema ku buzima. Ariko ngo umuntu ngo yize ngo kuba engineer, ariko yicaranye ibintu aho ngaho, genda ujye gusaba akazi wa muntu. Nafatiye diplome ayishinge hivi. Ayishinge biki? Ariko mana we. Ngo nari ndimo ndasoma ngo umuntu ngajatse perime ngayimara imyaka 5 ngo abuze akazi. Paul zakanaje ndasomye kandyoheye. Nasomye inkuru z'umugabo bita Ezekiya ngo umwami wa Eshuri ngamwandikira urwandiko, aramubwira ati rero uko byagenda kose, nimba ari uko wabigenje ugasana igicaniro ukagarura abatambyi, ndaza ndakwicara n'ingabo zawe ndakurimba. Uzi ikintu ngo yakoze? Afashe rwa rupapuro yamwandikiye, ngararuzamura rushingaho iki, arushingaho ivi. Aravuga ati uyu mugabo yantutse, uretse no kuntuka yatutse n'Imana yanjye, kugira no kuvuga ngo atari nanjye nyenyene yatutse, nawe yagize gute? Yagututse. Rero ndagira ngo nkwinginge, ntiwikorere njyewe, ahubwo ubikorere wowe, kuko yatutse wowe. Rero nawe ufite urwo rupapuro wahawe rwa diplome, certificate ndetse n'ibindi bisa n'ibyo ngibyo, ruzamure urushinge hivi. Kwizera gukomeye. Ubwira Imana ngo wavuganye nanjye kumpaye kwiga,
ntabwo wamaye kwiga ngo nzagende ndwicarane, ahubwo wamaye kwiga ngo ruzangirire umusaruro. Kano kanya nduzanye imbere yawe, rema ibidafatika, rema akazi pera sira tarango, rema ibyo gukora, hindura ubuzima kandi inyuranye ibihe. Kubera ko umuririmbyi ndiko yaravuze ngo uri Imana ihindura ibihe, uri Imana inyuranye ibihe, kandi ni Imana ibasha gukora cyane ibirenze pera sira tarango shandona kire winingo. Imana ibasha gukora cyane ibirenze twebwe ibyo tugira gute tuyisaba, kubera ko ni Imana y'inyamaboko, ni Imana ishoboye byose, kandi ni niyo yima shaka kuririmba sako ngaho niyo yimika uye Sawuli ku ngoma yimika Dawidi, yakuye Sawuli ku ngoma yimika Dawidi, niyo yimika Imana niyo. Amina pela sila talango shandona kire winingo la zila. Imana igira bikenyuruza uyu munsi. Imana igira wikenyuruza, igira n'uwikenyeza. Imana ikenyuruze abami yimika abandi. Muhanuzi kanyamahanga. Ndakumva cyane. Nkubwira kandi. Uzi ko ari abantu Imana yahaye tangiza bakayitera umugongo. Abo bantu ngo igiye kubakenyuruza. Yangize ikenyeza wundi umaze igiye mu butayu. Ejo bundi ndimo ndasenga hari ishurirwa nagize. Nagize ishurirwa rikomeye cyane. Nasanze ari abantu bamaze igihe kirekire. Imana yarabafashe irabazamura. Bamaze kurengwa kurya bahaze bararengwa baribagirwa. Ariko Imana yavuganye nanjye irambwira ngo bareke. Ni njyewe wabazamuye, ni nanjye uzabamanura. Ifata ibyishyize hejuru ikabicisha bugufi. Ubwo se si imanuye ra cyane. Imana igire kandi bikomeye. Imana hari ibyo ije kugira gute gushyira hasi kazamura ibindi. Ariko uretse n'ibyo ngibyo twari twibereye ku ijambo rivuga ngo Imana yegura ihema ku buzima bwa buri muntu. Umuntu ihema ryaguye, Imana iryegure. Imana yubake ibitari bifite ishusho, kandi igira ibyo yakora ku buzima bwa buri muntu. Imana ibiha ishusho. Amen. Hari ubuzima Paul umuntu abamo, akaba mu buzima bumeze nk'amazi. Uyu munsi umujyanye mu batindi wamusangamo, wamujyana mu bakene ukamusangamo, wamujyana mu bidafatika ukamusangamo. Ariko Imana ihinduye ubuzima, ifata ibintu bidafite ishusho ibiha ishusho. Imana igira igihindura we. Ariko Paul tugana ku musozo w'ikiganiro. Kera warateka kubaza akantu gato. Kera wari umuririmbyi. Kuko mba yewe buretse usibye kuba nari muri korali ariko nge ndirimba ku giti cyawe, ndi umuhanzi yewe. Urumanzi ku giti cyawe. Amavuta ariko nakwaye nayibayemo. Amavuta yo kwa Dawidi abakuriho cyane. Abakuriho mba nkubona. Ariko Imana ndimuzanye n'izubutayu gusa. Neza mu butayu. Wazavuye mu butayu. Yitwa ibigeragezo. Umva ukuntu umuririmbyi yavuze. Yaravuze ngo mu butayu nta cyiza kibaye uzafeyo. Ariko ndacyaririmbira n'abantu. Yaravuze ngo n'abariyo manu baruhu. Kurimbira abantu bakiriyo. Uri kurimbira abantu uri mu butayu. Uri gutanga ihumure. Ari nazirimbaga ndi mu butayu icyo gihe. Yitwa ibigeragezo, ari yitwa pfuka musenge. Muri iki gihe rero abandi basigaye baririmba ngo kubita utababarira. Baba rero kubita utababarira bamaze kuba mu butayu kera. Ariko turacyahumuriza abantu bafite imitima ibabaye, bafite mu butayu imitima yamenetse, barwariye mu bitaro. Ubwo ni ubutayu bukomeye. Mu yandi magambo tubwira abantu bamaze igihe bari mu buzima bw'ubutayu, ngo Imana yegura ihema ryabo. Kubera ko hari abantu bamaze igihe kirekire bari mu buzima bwo gupfundikanya, mu buzima budafite icyerekezo, mu buzima budafite ishusho. Imana ibuha ishusho ibakure mu butayu. Ubutayu bwa mbere bugoye ni ubutayu bwo kutagira inshuti. Akaba nkavuge uretse gato wibagiwe ubutayu bwo kutabyara. Ubwo butayu nabwo ni ubutayu. Ariko uzi umuntu umugome gutwangura agapfuta byaye. Uzi kubaho utagira umuntu numwe wakumva. Biragatsindwa. Nubwo nabwo ni ubutayu. Hari abantu bari mu butayu bwo kudakundwa n'abantu. Umwuka w'igikunduruze ku bantu mu izina rya Yesu. Imana ibakureho uwo mwuka w'icyangiro, kandi Imana ihindure ubuzima bwabo, kandi ibaremere ibyo kwifuza. Reka dushyire no ku musozo kugira ngo dukomeze n'ibindi. Dushimiye. Nyuma reka nshimira aba bantu batangiranye natwe kandi basozanye natwe. Mwafura aho muri hose mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda, ariko wabanye natwe mu kiganiro. Waje uri mushya kuri subscribe, waje usanzwe uhari n'ubundi
ndagushima Imana iguha umugisha. Imana iha umugisha. Maze rero nimba ushaka kumva icyo Imana ivugana nawe, ukaba ushaka guhanurirwa, ukaba ushaka gusengerwa, ukaba ushaka kugira ngo ikibazo wari ufite gikemuke, ariko ukoresheje ubuzima bw'umwuka, ukoresheje imbaraga z'amasengesho, hamagara umuhanuzi kanyamahanga ajya avugana n'Imana. Reka kujya mu bapfumu, kuko Imana ashyize abantu bayo. Umuhanuzi kanyamahanga nyamuna benshi bamugiraho umugisha, bapfumu ntibikunda nawe akabagiraho umugisha. Reka mbashimire abantu baduhamagare dusengane. Kandi nawe ndagushimiye. Nanjye ndabashimiye. Nyemerera usenge dusoze. Data mu izina rya Yesu Kristo, Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo, uri uko wari uri kera n'uyu munsi ni kuri, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Amen. Kano kanya tumaze kubwira abantu message ibabwira ngo Imana yegure ihema ku buzima bwabo. Ndakwinginze Data mu izina rya Yesu Kristo, icyo wavuze waravuze ngo icyo wavuze no kugikora uzagikora. Ndakwinginze ngo wegure ihema ku buzima bwa buri muntu wese, kandi umuremere amashimwe, kandi umwubakire, kandi umukomeze, umurinde amajya n'amaza. Icyo nari naturiyeho ku bantu ni ukugirirwa neza n'imbabazi, ubarinde muri byose. Bisabye mu izina rya Data, iby'Umwana n'iby'Umwuka wera. Amen.